Kinini cy'ikimitsu. Ngo ikinini cyitwa gute? Ikiyaga. Ako mabuja uzanteze. Arendashuka. Satani yagushutse. Yanshutse. Yagushutse ngo ukore iki rero? Ndi kureba mabuja. Hanyuma agahita kongorera akubwira gute? Akanyongorera, shitani ni umugome. Shitani ni umugome. Birumvikana. Aranshuka. Aranshuka noneho ngo ndebe mabuja, nkamureba, nkabwira amaso yanjye ngo ahumirize, noneho shitani akahita ayafungura. Ntabwo ari njyewe. Ni Satani. Shitani. Umugome. Ni igicucu. Nta bindi binakubwira? Yabimbwiye. Gute gute? Yambwiye ngo noneho ngo ahita anshuka mu mutima ngo mpaguruke ujye kureba mabuja muri douche. Ugiyeyo? We, ntabwo nagiye, nakomeje kwinangira mu mutima. Ndinangira kugira ngo atanshuka nagwa mu bishuko. Satani. Shitani iyi ni umugome. Baba we, nta bindi bintu. Yafashe n'agapipi kanjye aragahagurutsa. Yewe we. Shitani ni igicucu. Uri kurunguruka umugore ariko. Agapipi karahaguruka. Mana nyagasani. Shitani arampemukiye. Arakwicishije ahubwo.